basha kuko twabibabwiye dushaka umujije umwe uzoja muri Miss Mulenge International. So uko nguko hari babiri batatu batsinzwe aribo Kiniga wavuyemo sha subire mu nka uje kuragira uje gusuhura na Sebintu wavuyemo sha nawe uje kuragira uje gusuhura na Munyamahoro nawe ugende uje kukabarasha uje gusuhura. Hano hasigaye abajije babiri aribo Ruvuzangoma na Sebagabo. Ruvuzangoma na Sebagabo bagiye guhatanira turebe umwe uzavamo muri aba bajije babiri ni uzaja muri Miss Mulenge International. Ko murumva abandi mutahe muje gusuhura. Umukobwa wanjye ntushwaze dore bariya abo mu matabuna abo ngabo bose dore watumye njya mu indege nari nyizi. Tata humura ntago ndi bugushwaze ntago ngushwaza naraguherereye natemye inka kandi hano hari misene baramwe ngo hari misene erega bariya bakobwa ntacyo bakurusha. Ariko se ntacyo bandusha rwose ntago ndi bugushwaza. Sikobya mukobwa mwiza nakubyaye uri ikinege. Humura ntushwaze tata ntago ngushwaza. Hari babandi numvishe ngo harimo babandi bisize ibintu usutirije barya abantu. Niba barya abantu niba abariya bose sinaguherereye. Mukobwa wanjye mbabare ntushwaze. Tuti bakunzi ba Zubi TV ahangaha turi ni muri Miss Mulenge International tukaba twaje kureba se n'indi rubwegukane rino rushanwa rya Miss Mulenge. Hano dufite umujije umwe muri badufasha muri rushanwa rya Miss Mulenge International. Ndagira ngo atangira twibwira witwa nde? Nitwa Mirembe Jeni. Waje uturutse he ese waje gukora iki hano mu rushanwa? Naje nturutse Nyagatare mu karere ka Nyagatare. Ese mu rugendo wakoreye uva Nyagatare uzanga irushanwa ryabereye wabonye urugendo rwawe rumeze rute muri rusange? Mazima y'Imana ntacyo nshinze Imana. Kuri Yesu yangiriye neza pe. Naje ndeba chorus ndeba ibihandagaza biri muri town ayibambe bega kunezerwa. Urabona abantu ba Miss ukuntu bagiye babona urabona bakwiye iki muri rusange ni iki? Oya ntegereje ko baza bakarushanwa maze nkabatamaza nanjye nkareba nkabanza nkababaza mu tubazo nkareba ibyabo kuntu byifashe. Bavuga ko ngo iyo umumisi yegukanye irushanwa ahabwa imodoka n'ibindi byinshi. Urabona ibyo bintu bikwiriye guhabwa umuntu wakoze ikintu cyiza cyo kuba Miss nka Miss Mulenge? Nkatwe nk'abajyaji turahitamo ariko ubwo nyine nka Nyamajana nigeze kumubonaho. Nyamajana ni icyata ntago twamuha imodoka rero ariko nk'irushanwa reka dutegereze turebe. Urumva yahembwa nk'iki mu rusange? Akusubuka imyeyo n'imyeyo nta bindi. Miss Nyamajana naramuka atsinze ahabwa imyeyo. Ese Scovia watsinze yahabwa iki? Akose Scovia akaruka umushyira hari ifama akagenda agatunganirwa. Nshuti bakunzi ba Zubi TV ahangaha turi ni mu irushanwa rya Miss Mulenge International. Twaje kubagezaho ukuntu biri bugende umuhango wose kuva bitangiye kugeza bisoje. Nkuko bisanzwe hano dufite abajije batandukanye. Hano ndi kumwe n'umujije na undi ni Miss ni jije Jaja koma ni sawa. Bavuze ko waje uhagarariye he? Biryogo. Uri umwana w'Ijos. Irushanwa muri rusange ribona ute Jaja? Nta birenze tu ndabona ari ibintu biri aho ngaho. Urabona mood ahangaha itarimo iragushyira swing? Ahangaha nyine ntabwo hafata ngo hagereranye n'Inyamirambo. Gute se? Je ntabwo ndimo ndabyumva ibintu murambwira. Ukumbaza ibintu byinshi. Nuvuga ngo ahangaha ubaye utishyuwe nta kintu mwaza muvugana. None se ugeranyije usa nk'utugeranyiriza irushanwa rya Miss Mulenge International n'andi marushanwa mwagiye mukurikirana yo hanze no hirya no hino ku isi urabona bimeze bite? Ndikumva ibyo atari ibyo byangombwa. Icyambere nuko ngiye bamaye kashi zanjye nkaza nyine tu. Bivuze ngo utaha amafaranga nta kintu mwaza muvugana? ntacyo n'ugukatira abajinga. Zubi TV twabemereye ko tuzabakurikirana umuhango wa Miss Mulenge International kuva utangiye kugera ushoje nkuko bisanzwe. Ngendiye mu suspense ndabereye kugira ngo igikorwa cyose nyazo muri rusange. Turi kumwe n'umujije hano, ni mijije ukomeye cyane ndetse umenyereye ibintu by'amarushanwa. Jije mwatangira mutwibwira? Ico kibazo ntano ubwo ari kuri kuvuga ngo natangira kwibwira kuko n'umwana ukivuka aramenya uwo munsi.
kuko kuba waje ukaba waje rero ukazana ibintu byo kuba utanzi naco ni ikibazo kera umushahara watangiye kugabanuka ni sebagabo bavuga ko uzwi kurusha umuravumba nibyo umuravumba nzi ndacari mutoya mukunda ariko wenda niba uzwi cyane nanje ubwo ndazwi ntago mbizi byo muravumba ko nagiye numva amakuru mu binyamakuru ngo waba ufite agahanga gakomeye ndetse imyaka yawe ikabishidikanywaho ibyo bintu nibyo ni mama wawe wabikubwiye se wabikuye he wabikuye twanaseka nta kibazo turi mu irushanwa ni ukuvuga ngo nk'uko muzwi mu gihugu mumenyerewe mu bintu byo guca imanza mu marushanwa abafana banyu bagenda bakurikirana ndetse bagira n'ibintu byinshi bavugaho niho byaba byaravuye ese ibyo bintu wabyakiriye jewe ibyo ngibyo ntacu nabivugaho gusa icanzanye hano ni irushanwa rya Miss Mulenge International twakoze n'ikizamini twari 45 ni ubwa mbere nari mbonye mu mateka umuntu arenza amanota y'ikizamini 45 nabonye 120% baravuga ngo sebagabo ngo nintuza ngo ni vampire ariko n'ubwenge bwinshi bwandenze ibyo bintu birashoboka Mr Sebagabo birashoboka cyane uraza no kubona ukuntu ndi ube posing aba Miss Mbabaza ikindi kandi ni nanje wazanye no muterankungu ubona hano yusonga logistique ukora ibintu by'ubwikorozi bakora ubwikorozi nyine mu gihugu no hanze yacu bakabizana urumva noneho ni nabo bazatuzanira nyine imodoka ya Miss wacu bavuga ko ngo nkuko bivugwa aba Miss bari hano ase n'induha amahirwe cyane kuba yakwirukana rino rushanwa hano harimo aba Miss batari ngombwa nk'abanyamajana ubundi ntiyari kuba ari hano ari kuba ari nk'umuntu ushinzwe amasuku muri rushanwa ariko nyine ni ukupfa gusa kwaranje ushiraho ngaho ariko nyine ta muntu n'amahirwe mama tutarareba kuko hari abavuye mu tarara bavuye hehe abakobwa bose ni beza amafoto twarayabonye n'umugore wanje twarashwanye wenda ashobora no kwakura umugore gutyo bavuga ko washangwe n'umugore wawe ngo yaba yarasanze uri muri ajabura inyama ibyo bintu wabyakiriye ute bimaze kukuvugwaho kujabura inyama ngo hari habaye gutya fete y'umwana wanyu then ujabura inyama jabuye sinje uzihahasha ariko kurabona wambaye ishati y'igihumbi ugatangira kubaza umugabo kandi sebagabo muremera ngo wajabura inyama bakagufata ibyo ngibyo ntabyo nzi ariko umugore wanje twapfuye byinshi harimo ubutaka harimo iki byose ni ibintu twapfa nk'abantu b'abagabo ndagushimiye Sebagabo urakoze cyane ariko abanyamakuru musigaye muza ntimukijya reba kadakawe karatorongesha wari ukoreye ikinyamakuru kidahemba uzaza uyatanga wanje ngo nziza by the way kamaze gushimire je dambara ziva muri Switzerland ishati isaha yo isaha zo ntago ndamenya ntu ziva banza zikozwe vuba igihugu ntibaragishira Sebagabo ko na mukandara wambaye byaturutse kuki iba ita 2020 nuko nyina abagabo bambara sha tugafunga imikandara yo mu ruhu rw'intuza rw'impata n'ingona ngugira ngo nanjye ndazamba ndagushimiye cyane sawa rero ukomeza akazi Nyabitanga ukuri no gushimira bana nyine ko tukiriho kandi tukaba tubonye ndi mahirwe yo kuza muri Miss Mulenge International rero cyo nakubwira nakugwanyeho sha uransebya muri Miss Mulenge rirarushanwa nyine rya Miss Mulenge iringiriga rikubuza icurija Miss Mulenge ntago nukongera kugusaba urabona wagaragaje kusa neza mwo mu myenda wambaye amahere nakoze mu idebe nta kibazo arasa neza nubwo akoze mu idebe ufite n'ikintu tuza kezaga kumwera akagaragariye marayika kandi marayika ntaza tsindwa fatagira gutya sha rero ikintu gihari nyine abajiji bose bahari hari ibyo bitabyaje ni nyine binini bijeze n'ibikobwa byiza ndaza kubibeshabesha burya abakobwa bakunda amabogare kandi ndi bogare cyane urumva jeni kanzaza mujya kara mubwira ngo urani Nyabitanga ikintu kubwira rero buriya ndimo ndanagusekara ariko nanababaye nuramuka utsinzwe muri runo rushanwa uzaje ku muhanda w'imaraya nta kindi uzabusigaje ku myaka ya 35 waracuze wabuze narabwiye Nyamajana ngo yabuze umugabo niwe wabuze umugabo nyine abagabo si bamaze kukwanga ari 10 none se uzashakwa n'ihene twara ino rushanwa rero nibwo uzabona umugabo kurumva kandi ugerageze nyine ugira ubwenge kuko ubwenge ga nibwo twavukanye iwacu sha iyo ubona natsinze abajiji ijana nkaba uwa mbere kabona 120 ku ijana muyora oya baranyibye nari kugira 300 nari kugira 300 ku ijana bampereza 120 ariko nibyo takibazo rero ugerageze witware neza ukore muvoma ari utuntu naje kwiga nyuma twaba Miss hari muvoma baza bakora ukerekana ikibuno cawe wowe ugendaga wakishiza inyuma tukagishira inyuma zucerekana tubakirebe kuburyo bambabwira ati mwamubonye ababashika ibuno sawa rero amahirwe masa urakoze cyane mu sawa turonge turabakiriye mu gikorwa mwakuze muri benshi twagarutse nanone Sebagabo ntaza jani ko kuvuga Yesu nyine narabivuze nagarutse muri Miss Mulenge International ndi kumwe n'abajiji baturutse mu bihugu bitandukanye turi kumwe n'umujiji ukomeye cyane bita Jeanne
harya irindi ni irihe mama mirembe nyakubyara urakoze cyane mirembe mu mwakire kandi mu mwiyumvemo turi kumwe n'undi mujije ukomeye cyane ikibero cye kimeze nk'icomeka n'umwamubona bamwita inde hajya bamwita jaja cyane ni jaja twe tuza tuvuga jajaga urakoze cyane turabakira turakomeje n'igikorwa cyatangiye aka kanya tugiye guhera kuri mise mwiza cyane ni mise wavuye Nyagatare Nikose mama mukazi barakwita ngiye ko nakubwiye ko banyita Jeni Mirembe. Hanyuma ndagira ngo nkubaze. Iyo bavuze ngo inama y'inka wumva iki mama? Iyo bavuze inama y'inka numva aho inka zibyagiye zivuye mu rugo rwazo. Birandagaje. Ngo inama y'inka none zifite na mudugudu. wowe gushobora kuba utazi inama y'inkuzi inama y'itabi nawe se ko tuzaje mw'ibirara uri kirara kweli ntabwo ari kugira ikibero nk'ico cy'igitomate kugira n'ubwonko buzima mutagira kimwe Ibibazo by'ubuswa nge sinabikubaza. Ngira ari amata n'inyama wahitamo Nahitamo amata. mvo ya baby noneho uri umurezi zingana gute wana none se nyumvira ureta guhitamo umubrushete umuzingaro wakomeza neza ngo guhitamo amata uri umwana no twinjiriwe yewe ibi ni ibiki ntuwagereranya inyama n'amata aba nibo batumara inkaga umva nkubwire none se umuhaye angahe 0 waje gutanga 0 hano kuko nyina ari umuzwa mukobora umuntu mubi cyane kwe wabaye mubi kandi kwisurana nagushimye ariko wabaye mubi None se ikibazo cya kabiri mfite iyo bavuze ngo iyo bakubajije ngo amata bayakura mu cyansi cyangwa bayamaramo ubwo wansubiza iki Bayakura mu cyane. uyu mwana ni mwiza pe wiwe ntanubwo yanyweye inka gusa yanyweye n'ikiraro cazo uyu nguyu agomba gusimbura amacibiri umugore wanje ni mwiza kandi azaba masewe bite ma wampereza nimero zawe se Amazima y'Imana ibyo nago birimo. ikibazo ganana kibuze mu mutwe ko cagiye narindi muri byi ariko se bagabo ufite irari irari ni iry'abagabo nyine saba genda ikibazo cari ico mama Kandi kandi sa tuza amahirwe masana Nyabitanga uzamutsinda sivyo turavuganira iri inyuma tugeze ku mukobwa mwiza cyane mwakunze muri benshi biraso byiza iyo mvuze biraso byiza mpavuze cyamamara urumva sha wowe guri winamira mutago wabimenya gusa yaragwaye arongera arakira bivuga ngo Imana imifite umugambi Dagani kasitani Imana imifite umugambi turamwakiriye biraso byiza Nyabitanga amashimeshi Nyabitanga igikobwa biraso byiza mama impumpu n'igihungu bishire hirya ese Nyabita ayo maherena yawakoze mu kimamba Ayo maherena yanje akoze mu madebe. akoze mu idebe cyane umwana uzi ibintu bikoza amaherena ava mu Butaliyani no muhanga ubwe ni idebe nyine umuhaye ngaye none wenda bona none umuhaye mayinazi ukuyemo ko waje nabe mukuru niko debeji drip niki gripe kwimyirwa Gripe ga nukwipfuna. kwimyira ariko muravukana inde we nuri urasa hago dusura bona dusasa kwinyira ubundi ibintu biranga ni bwoko ki uzipfuna no kwipfuna bigushira nyine mushire wayo umva mushire nyine yipfunye ni yipfuna none dripe niki si gripe se genda twaje gukopezanya se tunkange shanza n'inkoni inkoni urabona ndi umuntu ukangwa n'inkoni fosha nkora karura nari nakwihangana uzanye ibintu zo gupfusha umva nkubwira ndakumena tugire ngo umva ndakwiyamye wumvishe ndakwiyamye oya twiyoroshega nakinana wakinaga njye ntabwo nyina n'ubusaza uzabaza ni mubi cyane oya ntabwo nongera muzana ibindi bibazo cyangwa nyemaguruke sawa sawa ibi byose urabibona Nyabitanga niko numvishe bakwita mama mukobwa ngaho mbwira iyo uvuze umuheha wumva iki
imbwebwe yayindi yariye bihozagara ku ivomo kako bishakereraga ngo bizite ibintu byiza umuhaya n'umuhariga nejo bundi wirukankanye Yvonne avuye gusenga umarega uramushikura ko ntiwamujya wese ariko irwata niyo urantuka ngo nje ngo ndigwata wowe rwata konzi ko ari indwara y'ibigori uriya mwana abaye indwara gusa akora nawe uri sitani yabaziye mwembi ntabwo nzabona yaturutse jewe ndi satani sitani ya moya umuntu uhora mu ikanisa buri munsi mbaye satani ya moya ariko noneho abantu bazanye ni ukuri hari uyu nguyu wanga izintuza wawe uri ushaka kunkubita yankubita nabibonye nawe se wankubita none niko tufata umuhayiho kaweta umuhari hano tuzita imbwebwe umwana yagishuje mu amanota sitani nimbi nabita ayima uri icyata ikintu gikuru nkayo kiza kikobana ko gisa uramwaza jewe uyu ni umurozi waje uramuhimye nyine ubaye umurozi ako sitani mani kundi ndi kuncisha hirya murakoze hatsindwe murakoze cyane tugeze ku mumise watwaye ikamba rya Miss Mulenge finale bamwita Nyamajana araje gabatobe ibyo bita gutoba nyine mwari mwanyihaye ariko arabahereza hano gatubyita iyo ugiye gutobera imbwa babyita gutobera ikibwana nuri hagana icyo agiye kubakora Nyamajana turakwakiriye amashimwe kuri Nyamajana Miss watwaye Miss Mulenge mbaye mama ngo mbaye seniki mba hano hirya mu mikarati nyine niho mu rugo ariko rwata ndimo ndakuramutsa nkubwira ngo mbaye umukobwa araje guhereza nyina ari yatange gituma umuhaye ndamutsa mu rurimi ntahaye numva kandi baravuze ngo iyi ni Miss International Nyamajana irushanwa yarijemo neza ubwo nikizazi nyegera unje nkwereka ayise ariko uramase musubiza Nyamajana uramase atari iwanye terebye yaguhaye cyane ni byiza ako Nyamaja nagushaze naba ntari mirembe gene dore nkuhaye 0 abajije bavuye Nyagatare gusa muri abagome kurumva ibibazo haye baza bidafite hepfo na ruguru n'umutima mubi gusa niko waguciwe kuyo manini kuranita guca ntago wumvisha kuyo ntago mbizi sibundi waje gukora iki wowe asi ninjije ngo banzanye gute kurumva ndi hano nkipanuka narabitsindiye kandi narabigwaniriye nyine wahamagawe n'impanuka ngenzi yawe sufuri kurumva ndi hano nkipanuka kubyo bavuga ngo nageze aha ngaha nawe umva kukubwira niyo mishatsi mibi imeze nk'iya shitani kubura aha nawe ni impanuka ni nziza cyane Nyamajana uri muzima nangwa ndi hano se nk'igiti tomoka ariko yemwe uriya mwana ni umuhanga nyine cyanya bitanga cyo wagituka gakekanura gusa nk'ituza kinyabo kundeba nawe ni umuhanga cyane indisi niki indisi ni bene wawe ewe tumuka mbimbe nawe tumuka usubira i Rwanda umutima muri gusa gafite n'inzobe wagira ngo karisize nitsiganye na nyokozi iba yita korabo iriya pisike yabarinze korabo mukomeze muyikoresha iraryoshe cyane sawa garanje reka nkubaze wakabwa nako Nyamajana nako nari ngututse narindi muri mude yanyu mbi ariko nagaruye umutima mwiza nyine umwana we wacu watwaye rushana ngiye kukubaza kabazo koroshe mu buzima buriya hari ikintu ari inyamaswa zibiri kuranyumva hari inyabu hakaba n'imbeba rero inyabu yirukankanye imbeba birirukanka cyane inyabu ikurikira imbeba birenga umusozi inyabu iri ku mbeba biracurika inyabu iri ku mbeba biracuranuka inyabu iri ku mbeba Nyamajana iyo nyabu iza gufata imbeba ndenda kukubaze ese inyabu igiyo mbeba iyo mbeba yari iryoshe ntago mbizi mwacu ntago tuza tujya inyabu ndi tuza tujya imbeba turi abantu bibashe kandi bakijijwe b'imfura ikindi nkubaza ese iyo story y'inyabu n'imbeba ishaka kuvuga nde nande nkurikije ukuntu mbaye mzumva ko ndumva uri imbeba gusa sinzi inyabu wariwe nawe gubonye inyabu buriya na 0 ni inyabu ubonye inyabu mva imbere ubushize warangwanyije ngo abantu tibantore kuri telekomu barantora amajwi ararenga ruha abigihumbi mwasabaga 100 ndakwizeza ko ni Miss nzayitwara abantu benshi bazabanyanga bakanishiramo ariko Imana ifiteho umugambi Sebagabo reka umutima mubi wabanye na data Nyamajana nibo gwe mu mazi inabugira ntago byari kurangira gutya nyine inywa amazi ugiye wanyi kuzimu nyine
urebe na Yesu za ngurube yirukanye yazohereje mu mazi none nawe usanze ingurube mva oderi y'amazi amazi ngo azaryohaga bayabona gakeya ngo abandi baza batembera abandi bamise none uyagwiriyemo umuntu sha umva ineza yayo sha komeza usome kandi ntumpa amagaro uhamagare nyoko niba azi koga azagukuremo niba atabizi nyine urohame baza baririmba akarimbo ku munsi w'urupfu ngo waheza mu ijuru tuzahurirayo Nyamajana oya wega ni mu kuzimu naririmba iyo ndirimbo ikakugwa nabi abagigendere mama fata oderi y'amazi fata ndagushaye ahubwo mwasha imwa menshi